kugira imbaho tubaye na mitovu inka z'iwacu turazizanye dusigaje n'izindi mu kiraro ko bazita ngo iki we bazita ngo iki yakuragira pa azabishobora turazibanye izimwe rero reka mbabwire mwe mutuje kuzivugira gusa umukobwa nubahaye n'inka nazibonye bazishimye ukeneye izindi nto hari izindi mufite ubu mwaka udukatungana gutya muzifite inka zifite amatama turacutse urabona amajigo zifite wagira ngo ni imisozi urabona aya majigo imwe mwiriti ikamwa amajerekani 5 bakora nyine amata abana banyu bakire bwaraca uturanye n'abana mugabira acho nakanzemere none se kubundi bamonye banagiye bakunda umuntu agenda agira agenda abona iterambere ariko izi nka ni inzungu inka nibwo bwa mbere nzibonye sibwo muzibonye izi ni inzungu zo mu budage baragenda bavuga bahaye izi nka ni inzungu zo mu budage nagushimiye ku usome mujyane okwe nanjye ndasigare mvugana n'umuryango ubukwe bubeho 24 hagera 24 z'ukwa gatandatu uyu mukobwa agomba kuza nta kibazo byo turabyemeye nta kibazo n'umuryango tunabyemera ubukwe ni bwabaye mumujyane naduherekeze nakwemereye kubaherekeza ego mana bamukoye namupimye nsanga harimo inusu nubwo nashakaga ikiro none ngo wamusiga genda kubwira satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibihapa uri kumva ariko uyu mukobwa ngo ni uwacu ndabona atari umuhungu wawe usabira kari uri kumva mama uyu mukobwa uzamuhata ibijumba ugomba kumuhata ibijumba ngo no dutanga ubwo uzamuhata ibijumba ko nagiye ngana kandi uzasanga ari hose muzambona simbona samaho nari mwishashi irimo amazi tuzamugira kitinga ntabwo mubaherekeze batahe batuje n'urugo umwana wagira ndashobora nuko yiri umuceri You get it? If you don't get it, forget about it.
Hivi mke wangu, angalia hapa, niangalie mashine. Niangalie basi. Hakuna mtu. Ngoja tutaenda tu. Sawa. Baby. Mbona gani tena? Mbona ameanza mambo ya kihelehele vipi kumekuwa? Kwani chini mujani wao wachini bya bintu bwira abantu ngo turuje na kubabi. Kwiga muri Uganda no muri Tanzania no muri Kenya no muri Brazil no wenda. Muri chini mujani wachini. Kwangu vipi imekuwaje? Mke wangu. Hebu tulia bwana. Tulia. Wamba wale ukandaka kwa lero ukwe. Baby, unaongea mambo gani tena? Baby, niangalie mashoni. Niangalie basi. Niangalie mke wangu. Mtu gani? Samahani, simama. Mama kidogo. Simama, njoo basi. Mambo gani tena wewe unaniongelesha mke wangu? Hebu tulia bwana. Tulia, nataka uwe mke wangu mtarajiwa, tena mke mzuri sana. Vipi tena mtu gani ambaye unaniambia mke wangu? Yuko wapi sasa? Yuko wapi mke wangu? Yuko wapi mke wangu? I don't want peace. I want problems always. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.